nyakanga 2019 gashyantare 2020 umwaka w'imihigo ugeze hagati mu ndashyirwa za nyaruguru intego ni ukuba kwisonga mu kwesa imihigo nk'uko twabitojwe intore zuje intambwe we soko tuvomaho byose biva mu bufatanye bw'abaturage gukora kunoza imirimo n'abayobozi bose nabo bakumva ko ari inshingano yabo gukorera abaturage imihigo yacu nk'indashyirwa za nyaruguru yagendeye ku byifuzo by'abaturage maze ishyirwa mu bikorwa mu nkingi za guverinoma z'ubukungu imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera ubwinshi bwayo ntibwabaye imbogamizi ahubwo bwadukize mu ngamba duhaguruka n'imbaduko intego ari ukwiyesa 100% abaturage bashingiweho mu guhiga ni nabo banabaye aba mbere mu bafatanyabikorwa mu kwesa imihigo aho buri wese mu muryango yahize akanashyira mu bikorwa imihigo yambe n'imituweli kudafite ubuzima bwa ntacyo n'ubushingiye na kimwe iyo narayitanze icya kabiri no gukorera mu biraro icyo si icya kabiri icya gatatu guhuza ubutaka ntacyo dore rwose gihari twejeje ibigori tweza ibishyimbo gusi nasagure n'isoko ikindi cya kane gukoreza urubyaro nk'ubu ngubu nta kibazo gifite na kimwe abana byose bariga babiri nyine bigasegonde ndabarihirira nyine ga primaire na gatanu urumva ni iterambere nyine abenshi matu ya karere ka Nyaruguru ni abahinzi ibi byatumye ubuhinzi buhabwa umwanya wa mbere muri iyi mihigo maze duhitamo guhuza ubutaka ku bihingwa byatoranyijwe n'akarere ka Nyaruguru birimo ibigori ibishyimbo ibirayi ndetse n'ingano mu kongera umusaruro imbuto y'indobanuro turayimakaza ndetse hakoreshwa ifumbire mvaruganda ndetse n'imborera ngo umusaruro wiyongere indashyikirwa zihaze mu biribwa yewe zisagurire n'amasoko ubu buhinzi bwakorewe mu bishanga bya Nyaruguru ndetse n'amaterasi yatunganyijwe mu myaka y'imihigo ishize aho uyu munsi iyi mihigo yatumye abaturage babona neza ingaruka nziza ku mihigo yo mu myaka ishize uburumbuke bwavuye mu materasi yatunganyijwe mbere bwatumye umwaka w'imihigo hahigwa gutunganya izindi hegitari 300 aho uyu munsi umuhigo umaze kwitwa ku kigero cya 96.4% kuko hegitari 236 zimaze kurangira gutunganywa mu misozi myiza ya Kivu na Ruheru ndetse biba bityo no ku materasi yikora buhoro buhoro progressive terraces kuvomera birimakazwa ubuhinzi bukorwa ibihembo 3 mu mwaka ibyatumye uyu munsi abahinga ibishanga biteza imbere mbere yuko gitunganwa mu byukuri ibintu byahingwaga ni ibijumba n'akajagari birayi twarabisaruye urabona turi gushyiramo karoti n'amashu urabona ko ubu ngubu nibwo biri kubyara umusaruro kuruta uko mbere twagikoreshaga ibishanga kandi twiyemeje gukomeza kubibungabunga maze uyu mwaka y'igitari 95 z'ibyatunganyije mu myaka yo hambere birasanwa ngo ubudasabwa byo gukomeza buhoreho amashyamba menshi ya Nyaruguru ntiduhigwa kandi intego ni uguhozaho dore ko inganda z'icyayi zikenera ibiti byinshi kandi ziri kwiyongera mu karere ka Nyaruguru ngibi byatumye uyu mwaka ugeze hagati mu mihigo y'igitari 250 zose zaramaze guterwa amashyamba mashya umuhigo ukaba amaze kwisizana ku ijana imihanda ya Nyaruguru ikikizwa ibiti bibungabungwe ibiti bivangwa n'imyaka nabyo biraterwa ndetse akarusho bibi biti by'imbuto biri mu biterwa mu karere ka Nyaruguru kugira ngo akarere ka Nyaruguru gakomeze kuba kadahigwa mu kwezi imbuto nyinshi mu mihigo y'umwaka kandi ibihingwa bizana amadevize nabyo byashyizwemo imbaraga maze ubuhinzi bwa kawa bukomeza guteza imbere kugira ngo igihe cy'isarura nikigera uyu musaruro uzabe mwinshi kandi ujye ku isoko mpuzamahanga amadevize yongere mu rwa Gasabo icyaha cya Nyaruguru cyoherezwa imahanga duhiga kucyongera kuri uyu munsi toni zisaga 2,074 zimaze gutunganyizwa mu nganda 3 z'icyayi ziri mu karere ka Nyaruguru mu guteza imbere ubworozi inka zarakingiwe ku kigero cya 90% by'umuhigo ndetse amatsinda y'indashyikirwa vubaha arahabwa inkoko za kijyambere zitanga umusaruro mwinshi mu guteza imbere ishoramari n'umurimo mu karere ka Nyaruguru uyu munsi ugeze imirimo 4,439 imaze guhangwa abagana banki 320 bafashwa gukorerwa imishinga kugira ngo imishinga ikomeze kubateza imbere maze abarangije imyuga 56 bahabwa ibikoresho ngo bihangire imirimo kandi imihigo irakomeje iyo hano nyine ukuntu dukora nk'ubu urabona ibintu byose tuba twabisanze hano birakabikaza bifite akamaro kanini umuko mbayeho byatumye nyine wenda hambere ntaraza gukora akazi mpemberwa nari nsanzwe n'ubundi ntabasha kubona amafaranga njyana mu kimina ariko ubu iyo nakoze mbasha kuzigama amafaranga neza uko mbishaka no mu buzima busanzwe usanga nyine mfite nk'ibyo kugihana umwana nanjye nkambara neza nta kibazo
uyu munsi mba mu matsinda agera kuri ane mba mu matsinda agera kuri ane ayo matsinda yose mbamo dutanga buri cyumweru dutanga buri cyumweru dutanga muri weekend kandi nta na hamwe njya munsi y'igihumbi akaba naho ntanga 5000 Ndayabona kuko iyo maze gutanga uko nguko nshobora no kuba nakakamo nanone ndinguzanye akaza nanone akamfasha kuzongera kuyishyura gahunda y'ejo heza ubwizigame bw'igihe kirekire rimakazwa mu karere ka Nyaruguru bamwe bariyandikisha kandi ubwizigame bwabo buriyongera mu bikorwa remezo ku kigero gisaga 51% umuyoboro wa kilometero 25 ziri gukwirakwiza amazi meza mu baturage urimo urubakwa ngo bavunwe amaguru bavoma amazi meza kandi hafi yabo ibikorwa remezo kandi bifasha mu buzima bikomeza kongerwa ngo abaturage bahabwe serivisi z'ubuzima hafi yabo poste de sante eshatu nshya zitangira kubakwa ubu mirimo yo kuzubaka igeze heza ndetse biba bityo mu kubaka ibitaro bya munini abaturage bakarekanyirwa bemerewe na perezida wa repubulika uyu munsi abaturage bishimiye ko mu gihe gito baba bitashye ubwisungane mu kwivuza uyu munsi bugeze kuri 94% by'abatuye akarere ka Nyaruguru aho bose ubu bivuza neza kandi hafi yabo kigeze ikibazo ugahita ujya kwa muganga kigira ikibazo uri umudamu tw'abadamu bagira indwara nyinshi ugahita ujya kwa muganga bakaguha serivisi kuboneza urubyaro kubyarira kwa muganga no kwisuzumisha indwara zitandura uyu munsi mu karere ka Nyaruguru byabaye umuhigo kandi urimo ukorwa neza ku kigero cyiza maze abana bashyirwaho imbonezamikurire hafi yabo 332 zibegereye ngo babyirukane imbaduko ziri imirire mibi zuzuye ubumenyi ibi byajyanye no kurandura imirire mibi ku bana bari munsi y'imyaka 5 aho ku kigero cya 88.9% uyu muhigo umaze kwesa amashuri y'incuke yakomeje kubakwa mu karere ka Nyaruguru aho muri uyu mwaka w'imihigo ishuri rimwe riri kubakwa rigeze ku kigero cya 92% by'umuhigo uburezi bwarimakajwe maze ku kigero cya 100% ibyumba by'amashuri 31 n'ubwiherero byabwo birubakwa abana batangira kubyigiramo mu kuzamura uburezi kandi duhiga gutsindisha neza kugarura abana mu mashuri no kutongera kuyatukundi kubamaze kuyageramo imihigo irakomeje kandi bizagerwaho 100% mu iterambere ry'indashyikirwa za Nyaruguru twahize kuzamukira hamwe nta usigaye inyuma mu kubigeraho gahunda ya VUP yabaye umurongo mwiza uhamye maze abatishoboye bahabwa akazi ngo biteze imbere ndetse banahimbirwa kugihinga bibagirira umumaro mwiza abafite imishinga 412 bahabwa inguzanyo muri gahunda ya VUP Financial Services Scheme ya 3 uyu munsi imishinga yabo iri kubafasha kwiteza imbere ibi niko biri kandi ndetse ubuhamya bwa ba nyirubwite bubivuga buranguruye niko gutangira nanjye ndavuga ati fate dukeya ntangire nkore noneho ndebe iherezo noneho ko nanjye haraho nazagera nkurikije step nagiye mbona zo kuntu ukora wiha intego y'igihe kirekire ukagenda uyigabanyamo amatsinda byicamo ngere uyigira igihe gitoya vuga ati uyu mwaka nibura nzagera ukurikiyeho nzaba ngeza intego yanjye niyo gushinga akabari gasobanutse karimo na butike nibura gafite agaciro ko kugera nka miliyoni nibura 10 abatishoboye kandi nibo bahawe inka muri gahunda yagira inka mu Nyarwanda uyu mwaka gahunda yagira inka mu Nyarwanda imaze kugera ku miryango 785 kuri 900 yari yahizwe kandi imihigo irakomeje abo yagezeho mbere uyu munsi nabo ngo bamaze kwiteza intambwe igana mu iterambere rirambye imasoya nkasubiza ku isoko bingirira akamaro nabonyemo n'inyungu inyungu nayo nyigura nk'itungo nguramo ihene mu nyungu nagiye nkura muri bya bishyimbo nkabasha no kujya ntanga inyungu muri sirikaho nagujije mufasha abatishoboye bakenye cyane kurusha abandi imiryango 1199 yahurijweho ubufasha bukomatanyije ngo izamukire hamwe bamwe bahawe amafumbire n'imbuto y'indobanure ngo bahinge beze abandi bahabwa amatungo magufi ngo borore abandi bahabwa amahugurwa mu kwihangira imirimo ndetse n'ubumenyi bw'ibanze ku myuga ngo biteze imbere aho umuhigo yezu uyu munsi bigaragaza urugero rw'ibishoboka mu gutera imbere kuri iyi miryango abatishoboye barokotse jenoside yakorewe abatutsi badafite aho baba uyu munsi 20 muri bo bari kubakirwa amazu meza aberanye n'igihe imirimo yo kubaka
ikabageza kugira cyo 32% ku ijana. Abafite ubumuga bo mu karere ka Nyaruguru bafasha kwiteza imbere aho koperative enye zahawe inkunga na miliyoni enye ku mishinga myiza bagaragaje bakomeza kuzamukira hamwe. Umugoro w'ababyeyi ukomeza kuba inkingi ya mwamba mu kubaka umuryango, abana basuzwa mu miryango ndetse n'abarinzererezi basuzwa mu miryango yabo ngo barerwe neza. Abatishoboye kandi bahawe amashanyarazi aho imiryango 3,362 uyu munsi maze kugezwa amashanyarazi. Imiryango 9 yavanywe mu manegeka ituzwa heza Nyarurembo. Mu guhangana n'ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage, human security issues, abataragiraga amazu 327 barubakiwe. Amazu 377 atari ku kigero cyiza uyu munsi yamaze gusanwa. Ubwiherero 391 bwarubatswe, ubundi bwiherero 503 burasanwa kugira ngo bujye ku kigero cyiza. Ibikoni 2024 byarubatswe ku batishoboye bo mu kiciro cya mbere. Mu miyoborere myiza, ubutabera burimakazwa, imanza zirarangizwa zaba izisanzwe ndetse n'izabunzi. Gahunda ya Ndi Umunyarwanda n'itorero ryo ku mudugudu biza gufasha mu kwimakaza indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda. Amafaranga y'imanza akarere katsinze aragaruzwa. Akagari Ntangarugero kaza kuba bandebereho muri buri murenge mu kwihutisha iterambere umuturage ubwe agize mu ruhare rutaziguye 100%. Imishinga yadindiye twahize kwibyaza umusaruro 100%, maze gari n'isoko bya Kibeho bitangira gukoreshwa neza. Abaturuka iyo hirya ndetse n'abatuye akarere ka Nyaruguru baza bakirwa neza muri gare nziza igendanye n'igihe, banahabwa serivisi nziza mu isoko rya Kibeho. Amakusanyirizo abisoko y'amata meza aturuka Nyaruguru ubu amaze guhogoza benshi mu baturiye u Rwanda. Ikigo cy'ubuhinzi cya Nyaruguru, Nyaruguru Community Center, itangira gukoreshwa haba uruganda ndetse n'ububiko bwayo kugira ngo gifashe abahinzi ba Nyaruguru kugira ubumenyi buhoraho no kwiteza imbere binyuze mu bikorwa remezo biraha muri iki kigo cy'ubuhinzi. TVT ya Nyagisozi umusibo n'ejo mu kwa gatatu abambere baratangira kuyigiramo. Cross Border Trade Market ikorerwa mu bucuruzi bwambukiranya imipaka mu karere ka Nyaruguru irafasha abacuruzi gukorera heza. Iyi mishinga yose ubu ni intangarugero mu mikorere nk'uko twabihize. Iyi ntambwe igezweho muri uyu mwaka w'imihigo wa 2019-2020 ni uruhare rwa buri wese kandi ni ubufatanye budasobanya mu kuganisha Nyaruguru heza. Uruhare rw'umuturage ku isonga, ubuyobozi batera ingabo mu bitugu, maze abafatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru barunganira ibi byose nibyo bitumye uyu munsi imihigo igeze ku kigero cyiza. Imihigo irakomeje ariko irashoboka. Indashyirwa za Nyaruguru, igicumbi cy'impinduka nziza.